Watetse neza kabisa uyu munsi. Mwakoze. Uyu munsi nibwo ndiye nkumva ndiye neza kabisa. Nshimye ko mwashimye. Nari maze iminsi njya nkumva ntabwo bimeze neza, ariko uyu munsi rwose, cyangwa wa mwana wacu wabitetse. Ya, njye wabiteguye. Umushyitsi wabyumvishe ute se? Ah, byari biryoshye pe, madamu wazi Ariko guteka. nabyibagiwe. Kandi hagati aho twabashimiye. Mwakoze cyane, n'ubutaha muzagaruke. Mwakoze rwose kutwakira. Nari mwise umushyitsi kandi uri umusangwa. Ndi umusangwa, ariko se umusangwa nubwo aba ari umusangwa, ariko nyine mba ndi n'umushyitsi. Nta mushyitsi, uba wumva umusangwa aha ngaha, urumva ni nabi iwanyu n'iki, kuba uri umuturanyi mwiza, urumva nta kibazo cyawe. Ntabwo rero tugomba nyine gufata nk'umushyitsi kandi uri umusangwa. Okay, murakoze, ubwo nzajya nisanzura. Madamu wanjye, wumvishe yatetse gute se? Ko ngewe numvishe ari neza, wabyumvishe? Ewa, byari biryoshye. Hagati aho ngaho uzi guteka, komeza pe. Utakagiza mugakabya, byari ibisanzwe. Yarasha, byari neza pe, kuko uyu munsi nariye numva nyine ewana. Wumvishe itandukaniro? Numvishe hari ukuntu bitandukanye. Ngewe naragize ngo ni wa mwana yatetse cyangwa uyu muturanyi wacu. Oya. Azi gukaranga pe, rwose nanjye naryohewe. Alice agiye hera? Tumaze kugahita agenda. Sinzi, banza yari yagiye hanze. Alice, Alice! Karame. Akira, mbwira tube tuganira, ubwo turarira tugenda. Niba wicaye hano dore. Papa, mumeze mute se? Ewana, tumeze neza kabisa. None se ni ukumara kugahita wigenda cyangwa ugiye mu mukino? Oya. Ntabwo nari ngiye, ahubwo hari utuntu nari ndi gutunganya mu gikari. Yego. Adushoje se? Nadushoje. Ni byiza kabisa. Ndabona twanabonye n'umushyitsi. Mwana baye nkanjye namwise umushyitsi kandi nibagiwe ko ari umusangwa. Uzi ko Alice nanjye nawe nari reka. nabyibagiwe pe. Iyi ni umusangwa, urumva nyine ugomba Usibye ko kuza. akenshi akunda kuza Alice yagiye ku ishuri. Niyo mpamvu buriya. Ari umeze ute se? Gusa ameze neza hano mu rugo pe, nta Ku ishuri se biragenda? Biragenda. Ntabwo Amasomo nari aragenda. nguherutse. Turiga nta kibazo, nanjye nyine mba Se urabona mbona uzatsinda? Ngomba kubitsinda. Nutsinda rwose Ngomba bizaba ari byiza. Umwana wacu Natsinda azi ubwenge, uzambwire. ntabwo Nzamusura rwose natsinda, ewana. Nzakubwira uze tujyane kugura ibikoresho, tumuherekeze no ku ishuri. Yego. Ya, ntabwo ashobora kurata kuko ndamwizeye kwiga. Si ujya umwigisha? Ndamwigisha. Ndabizi, ntabwo byagana, ariko ubwenge ni ubwa se, kuko burya Urumva ngo wakurikije sura. Ntabwo ari buraka ubwo yagiye. Yari umuhanga. Ego, kwanjye yari Wari umuhanga ra? Njyewe najyaga mu wa mbere cyangwa wa kabiri. Ababyeyi bose Ntabwo niko najyaga batubwira. Ntabwo- Ababyeyi bose niko batubwira. Kwanjye yari umuhanga, ariko njyewe nanjye nari naramukurikiye. Wowe sera? Nanjye narageragezaga. We ntabwo Ariko wabaga ntabwo uwa mbere. narase, ntabwo nabaga uwa mbere, ariko nagize diporome. Okay, wow. Urumva nawe rero, urumva twese nyine Mwese turi azabakurikiza pe. Nawe agomba Ntabwo rero gutsinda. Papa wanjye- Courage rero, urumva Wanjye ko- namukurikije mu bwenge, mu gusa turasa, ntabwo ubibona koko. Mva ko byikora. N'ubundi turabizi ko abakobwa ari abasi. Buriya papa Mubizira. ndamukunda cyane. Abakobwa Umukobwa aba ari uwa se, ngo umusore ngo ari umuhungu uwa ari uwa nyina. nyina. Umwana uzi ubwenge aba ari uwa se, Eh, uw'ikigo ari uwa ni uwa nyina, mbese ibi byose aba ari ibya ba Yewe, nyina. twaragowe. Nawe rero kuzagira ukibyarira agahungu. Urumva ndi kubiteganya mu minsi iri imbere, nanjye mba mbwira Imana ngo izamfashe nkurikize agahungu. Urabona ngewe nyine nabyaye kera, urabona umwana wanjye nkaho tujya kungana. Amaze kuba inkumi, ahubwo se ubu wamubyaye ryari? Nabyaye nyine. Abona mugiye kungana pe. Ni kwa kundi umuntu akubagana n'iki. Bijya Ariko bibaho. ntacyo bitwara. Ese ntazagukurikiza? Uramenye ntuzakurikize so. Ntabwo namukurikije. Dore. Njyewe ikintu mba nshyize imbere ni amasomo. Oya, Azaba ntabwo ari asoze kwiga, Amasomo niyo mba azabanza nshyize asoze imbere. Tumushyingire. Kumushyingira reka. Kera Buriya papa wanjye rega, buriya umva, papa wanjye aritonda, ngomba kumukurikiza nkiga. Kandi yarakubyaye gutyo gusa. Nubwo narakubaganye, Yarambyaye. ariko ntabwo byemuje ko nitonda. Njye nari nsanzwe Twizere se ko nitonda. ari kumwe umuntu akubagana umunsi umwe bigahita Nyine ni kwa kundi nyine, ni nkaho nari ndi muri test, nshiduka nyine byagenda, ariko ubusanzwe Umwana we, wirinde. abanza. Tugutumye amasomo, nta bindi tugutumye ku Oya, ishuri. ndiga asuka kuko nawe igihe umaze hano ubona nitonda ko. Oya, ibyo kwitonda se ibyo ntabwo nabimenya, Njyewe kuko ikintu mubona mba mu kizi- rugo. Ariko icyo ugomba kurangaza imbere ni amashuri, kuko iyo umuntu yize agatsinda, arasoza, yagira amahirwe akagira akazi. Iyo ugize akazi, urabyumva, uba uri umukobwa mwiza ufite akazi w'umusirimu. None ufite n'ababyeyi, igihe kikajya, mbese nyine ukaba umukobwa mwiza w'icyitegererezo. Ibintu byo kujya ku ishuri ukajya ujya mu bukubaganyi, hoya. Ntabwo. Bazambwire. Arajya yumva impanuro zawe. Yego rwose Kuko ndakunda. njyewe nshobora kuba ntahari, ariko mwebwe muhari mukamfasha nyine kumurera, nyine agaca mu nzira nziza. Erega umubyeyi ni nkundi, ako kanya uko nagira inama uyu nguyu wawe niko wagira n'uwanjye inama. Sibyo madamu? Cyane pe, Kabisa birumvikana. birakwiye. Agomba Ariko abana kugenda b'abakobwa babatindaho, ujye umutindaho, umuganirize, mwereke imirimo yose, ntugatuma aba n'umunebwe. Nta mwana w'umukobwa uba umunebwe mu Ariko papa utamwicisha akazi nyine Ya, umwana burya erega nanone umwana arindwa inzara, ntabwo arindwa imirimo. Ugomba kujya ukora. Ibyo bintu ni ibya kera byo mu cyaro. Ukabona oya. Oya, ibyo bintu ni ibyo mu Twumvikane. cyaro. Umwana arakora, agasoza imirimo yose, akayishyira ku murongo, ubundi akajya gusubira mu masomo. Ntabwo umwana yavunika wowe, ni ukuvuga ngo umwana we jya Erega baravuga ngo udakora ntakajye. Wagaburira umwana se atakoze? Ikibazo, oya, gukora ntabwo nanze ko akora, ariko ajya akora uturimo nyine dukeya. Oya, pana mike, ajya akora imirimo ye. Njyewe iyo mvuye ku Imirimo yose. ishuri, Imirimo yose agomba kuyikora, akayishyira iyo mvuye ku murongo. ishuri, wenda ku ishuri ufite umukoro, ndaza nyine nkareba imirimo nakora, mbona nyine ahantu hajagaraye, cyangwa nkabanza nkanoza n'ibyombo, namara kubyoza nkahita njya muri étude. Nibyo. Nkakora ibyo mwarimu yambwiye. Komereza aho ngaho, ndumva ubwo mama wawe nawe ajya agufasha, dore niwe uba ukuri hafi, dore papa wawe ntaba ahari. Barafatikanya, kuko ngewe urumva mba ndi guca hirya no hino nshakisha uko umuryango wamera neza, urumva nyine uko bimeze. Umwana wanjye urabizi ko yitonda, ugomba kumufasha. Aragerageza nyine, ni nk'abandi bana. Ariko ndumva nyine naramureze neza, ntabwo ashobora nyine yenda gukora ikintu kinyuranye n'icyo nkunda. Sibyo mwana wawe? Njye mba nagiye ku ishuri. Ntuzambabaze ngo umere Ntabwo nk'abakobwa nakubabaza bose. papa, mu bantu ntababaza we ntabwo urimo. Umuturanyi wanjye. Nta kintu mba nakuburanye nk'umubyeyi. Yes, noneho nk'uko nari ndi kubivuga, ni ukuvuga ngo madamu, uvuga ngo icyo uzakina nawe uzamuhamagara kuri telefoni, n'umwana nta ibyo akeneye amuhamagare kuri telefoni, dushaka kuvugana nyine mu gihe ari kuboneka, nari kubona akanya vuba, uzaza umuha video call, tuganire, dusabane nk'aho turi kumwe, icyo bitwaye. Nzajya mbikora. Ikoranabuhanga ryarateye, ntabwo ari ngombwa ngo ube kumwe n'umuntu kugira ngo muganire, ushobora kuganira turi kuvugana kuri telefone turebana. Abazungu barabyoroheje. Si bimeze? None hari ikintu ukeneye se? Sha, nyine urumva papa, ku ishuri hari ibikoresho badutumye. Se wowe uhora ujyana ibikoresho buri munsi buri munsi? None se ntabwo erega Igihe papa kazi aheruka gitangiye kugura ejo bundi. ibikoresho. Hirya mwebwe igihe kirabanza hashize igihe, ariko wa mugani. Oya. Ubwo nyine papa wawe arareba uko abigenza agira amafaranga gusigira Kandi mbere papa, y'uko njyewe agenda. harabura amakaye nyine nkeneye amakaye 3. Ntabwo ari menshi. Amakaye 3 Ndaza gufata ndayakeneye. kuri amafaranga ntari bumwe ajya kugura amakaye, sibyo? Ndaza kuyamuha. Nta kintu ukeneye. Gusa utundi ntiyaza kutubwira mama we, rega ntabwo abakobwa ibikoresho byose babwira ba papa babo. Nanjye Ko yajya abimbwira. Oya, hari n'ibikoresho uba ukwiye kubwira mama wawe papa wawe atumva. Reka, impamvu urumva nkanjye wabyaye nyine mutoya, izi nyine iby'abakobwa bakenera ni iki, ntabwo ari ngombwa. Ariko se papa, mfite akabazo k'amatsiko. Yes. Koko uyu nguyu ni mama wanjye wa nyawe? Uyu se? Yego. Ntabwo bishakira iki? Papa, nyine hari Oya, muza ashaka kubiganira. kumenya. Se papa. Asebutse kumubaza ari uko agiye Kubera iki? cyangwa afite ikibazo cyaguze cyangwa Ubwo se ngufata nabi? Oya, ntabwo mfata nabi. Umwana wanjye urabizi ko yitonda, ugomba kumufasha. Aragerageza nyine, ni nk'abandi bana. Ariko ndumva nyine naramureze neza, ntabwo ashobora nyine yenda gukora ikintu kinyuranye n'icyo nkunda. Sibyo mwana wawe? Yego, njye mba nagiye ku ishuri. Ntuzambabaze ngo umere Ntabwo nk'abakobwa nakubabaza bose. papa, mu bantu ntababaza we ntabwo urimo. Umuturanyi wanjye. Nta kintu mba nakuburanye nk'umubyeyi. Yes, noneho nk'uko nari ndi kubivuga, ni ukuvuga ngo madamu, uvuga ngo icyo uzakina nawe uzamuhamagara kuri telefoni, n'umwana nta ibyo akeneye amuhamagare kuri telefoni, dushaka kuvugana nyine mu gihe ari kuboneka, nari kubona akanya vuba, uzaza umuha video call, tuganire, dusabane nk'aho turi kumwe, icyo bitwaye. Nzajya mbikora. Ikoranabuhanga ryarateye, ntabwo ari ngombwa ngo ube kumwe n'umuntu kugira ngo muganire, ushobora kuganira turi kuvugana kuri telefone turebana. Abazungu barabyoroheje. Si bimeze? None hari ikintu ukeneye se? Sha, nyine urumva papa, ku ishuri hari ibikoresho badutumye. Se wowe uhora ujyana ibikoresho buri munsi buri munsi? None se ntabwo erega Igihe papa kazi aheruka gitangiye kugura ejo bundi. ibikoresho. Kwiga ngo ariko igihe kirabanza hashize igihe ariko wa mugani. Oya. Ngo nyine papa wawe arareba uko abigenza agira amafaranga gusigira Kandi mbere papa, y'uko njyewe agenda. harabura amakaye nyine nkeneye nyine, amakaye 3. Ntabwo ari menshi. Amakaye 3 Ndaza gufata ndayakeneye. kuri amafaranga nayo ubundi arajya kugura amakaye, sibyo? Ndaza kuyamuha. Nta kindi ukeneye? Gusa utundi ntiyaza kutubwira mama we. Rega ntabwo abakobwa ibikoresho byose babwira ba papa babo. Ariko yajya abimbwira. Oya, hari n'ibikoresho uba ukwiye kubwira mama wawe papa wawe atumva. Reka, impamvu urumva nkanjye wabyaye nyine mutoya, izi nyine ibyo abakobwa bakenera ni iki, ntabwo ari ngombwa. Ariko se papa, mfite akabazo k'amatsiko. Yes. Koko uyu nguyu ni mama wanjye wa nyawe? Ese? Yego. Ntabwo bishakira iki? Papa, nyine hari Oya, muzabiganira. Se papa. Asebutse kumubaza ari uko agiye. Kubera iki? Cyangwa afite ikibazo cyabuze cyangwa Ubwo se ngufata nabi? Oya, ntabwo mfata nabi. Kubera iki ushaka kumenya ibyo bintu? Sha papa, ndashaka kubimenya pe. Urumva? Ese madamu wanjye agufata nabi? Oya, ntabwo amfata nabi. Nanjye sinumva. Ariko hari igihe namujyanye ku ishuri, kwa kundi nyine badatuma ababyeyi bagiye mu nama, abanyeshuri barambwira ati: "Ariko uriya buriya ni mama wawe ra?" Kubera yuko ngo babonye tudasa. Babonye mudasa. Oya, kuba udasa n'umuntu. Bakavuga ngo ntabwo ari mama. Erega hari n'abantu basa ntacyo bapfana. Ubwo rero mba mfite amatsiko yo kumenya niba uyu nguyu ari mama cyangwa atari mama. Kandi wowe papa, ni wowe ubizi. Ibyo ntabwo ari ngombwa. Ibyo ntabwo ari Uyu ni ngombwa rero. umubyeyi Uzaba wawe. ubimenya, uzaba ubimenya wowe. Umubyeyi wawe Kandi ntabwo icya ari mbere ni uko ngombwa. agufata neza, ibindi ntabwo ugomba None se kubyitaho. abo bana nibo bazi, nibo bakubyaye, bazi ngo bimeze biti icyo babwira ko ari mama wawe ari papa wawe, sibyo? Yego. Si wakoze tukurera se? Urumva ntabwo ari ngombwa nyine by'abana. Ujye wituriza, wowe ujye ukurikirana amasomo yawe, by'abana byo ntabwo wabyo, abana n'abana reka. Kwiga ndiga kandi nabitsinda. Cyangwa madamu wawe ntabwo agufata neza iyo wagiye? Oya, amfata neza, nta kibazo. Ariko nanjye nzi ko mama Alice nta kibazo cye rwose. Iyo bari hano ubona bahuje urugwiro mu Oya, gihe mwitaho, utarahagera. ibintu byose ndabikora, nkamuganiriza, nkamuha n'ibyo akeneye. Nanjye umudamu wawe ndamwizera, ntabwo yagira ko ari umuntu mwiza tu. Mwitaho pe, ko nshoboye nk'umubyeyi mba nabikoze. Ni byiza kabisa. Uvuga ngo ubu nyine saa hizi nyine ngo wongeye guhaguruka, ndumva ibindi twabiganiye by'amafaranga, ntari ndaza kohereza amafaranga runaka kuri telefoni. Nta kibazo. Bigira ibintu runaka ushobora gukemura n'uriya mwana mugura ibyo bikoresho, ibindi nayo tuzaba tubizana kuri telefoni. Ariko Sibyo? papa, ntuzatinye. Oya, ntabwo natinda mwana, sibyo? Ntuzatinye. Ndabikwizeza, ntabwo natinda. Niyo natinda ho gatoya tuba tuvugana kuri telefone, sibyo? Ndumva rero no kwitegura ntarebe. Alice, ndagira na bino bintu tumaze gukoresha ngo twongereze. Kanarure gusa ubu koko papa agiye hafi. Uraje umbone. Ihangane, ihangane chérie, nta kintu uzaba ni ukuri. Ariko nawe ntabwo wari uherutse kudusanga. Rega nanjye imirimo yo mu rugo iba yamperanye. Umva, uzakomeze ujye unsure, unganirize. Nta kibazo. Ibirungo rigiye kuzanyica nyine. Umutware wanjye se ko yabaga harakanganiriza? Alice nawe aba yigiriye ku ishuri. Amagana ahubwo Alice aza asize papa. Alice! Karame. Ngwino duherekeze papa, dore aragiye. Papa, uragiye? Umwana wundi agiye kabisa. Tumuherekeze. Simumerekeza se? Tumuherekeze. Nkanjye se ubwo ndabaherekeza ra? Duherekeze. Nawe. Ari. Duherekeze. Wanyu arabasize sha. Ihangana ari papa wawe nyine uranagiye gushaka amafaranga, ariko gusa buriya nazo azakuzanira Nanjye akandi. ntabwo ubizi mama mfite. Ndakumva, ceceka, ariko papa azabanguka, humura, wigira ikibazo. Imana izakumwende. Dore yagisetse. Ngomba kugira akazi ntansezera hano. Papa, nzagukunda. Ariko nzagaruka vuba, sibyo? Nzagaruka vuba, sibyo? Uzagaruke vuba mama, ntabwo njya mwizera. Kubera utamwizera se? Hari Ugomba ibintu ajya kumwizera, sibyo? Hari ibintu ajya nkorera nanjye nkabona birande. Ibiki mwana we? Ugomba kumwizera, sibyo? Kumwizera. Ariko uzajya umvugisha kuri telefone. Nzaza ngerageza nguvugishe, sibyo? Hari icyo bitwaye? Nta kibazo. Ngaho ugenda usange mama noneho mutahe, sibyo? Yego. Nzagaruka vuba. Yego. Ada. Akazi keza, Imana izabane nawe mugabo mwiza. Samuel kabisa. Muturanyi. Seze. Ewa nambere muturanyi mwiza kabisa. Imana ibarinde, ubwo Uzabiteho akazi ndetse n'umugore, keza sibyo? kandi ugendane n'Imana. Gusa ubu nzasigarana nawe. Ari ngwino. Oya papa Ubona ko aragiye. tugenda Papa aragiye kandi aragiye. agiye mu kazi, aragiye ariko agiye mu kazi. Ngo tugende nkubwire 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 chéri. We ntabwo ubizi ukuntu uriya mugore ari umugome. Oya, tuzabiganira twenyine. Aragiye. Cyazwa aho ngaho ibyo wigiraga ngo isiko ngarahari, wirirwa witetesha ku mugabo wanjye aho kuko ntabwo Ese mama mo. Uba wibebeje, umva sindi nyoko, ntukanyite nyoko.